itinya rubanda, itinya ko abantu bakwegerana bakaba bakwiyegerana bakaba baganira bakaba bavuga ibibazo bafite, ndetse ariko bakaba batera intambwe yo kuvuga ngo ibibazo ko tubirimo turabigenza dute kugira ngo tubyikuremo. Nicyo rero cyo kuvuga ngo noneho rero reka tukontorora ahantu hose, bagafata ahantu hose amashyirahamwe yose amasosiyete, amashyirahamwe n'abanyonzi b'igare akayoborwa n'abantu bavuye muri FPR cyangwa se abantu bakora FPR, aho ariho hose bati mu nsengero no biragenda bite, bati kiliziya turayinjiramo gute, bati insengero none bageze naho kubera ko batabishoboye bati turafunga, kugira ngo noneho baze kongera gutangira bundi bushya hajya hafungurwa izo bemeye. Ubwo rero ngo ni uburyo bumwe bwo kujera ibintu, kubera ko amaze gutekereza, umaze gukora gusesengura ukareba igishobora kuzakubaho, none ugahita uvuga ngo icyo nicyo cyemezo mfashe, reka mfate iki cyemezo cyo gufunga kugira ngo ntazatungurwa. Twe rero ntekereza ko atabwo tuzabikora, ahubwo nukuvuga ngo ni ikihe cyemezo cyanyacyo gifashe, uko buriya Paul Kagame ngo baramuhanuriye bamubwira ko ibintu ngo bigiye kuba nabi, ndetse iki gihugu kizasigara kiyobowe n'abana n'abagore kuko hazaba hapfuye abantu benshi cyane. Ati mwihinganze mbereke, afata umuhanuzi wabihanuye ati bagufunga. None babasha umurongo ahantu hose baganiraga kandi bakagana n'ibintu by'ubuhanuzi, bati abo mwese bafunga. Gusa rero yibagiwe wa mugani wo muri Bibiliya wa mugabo bari bagiye kohereza Ninive, baravuga turajya Ninive, yitwa Yonasi. Nuko baturajya Ninive, ati ntaho najya atera ahantu ni mu mashitani sinajye, aturajyayo. Afata ubwato arahunga, ati aguye ngo ngeyo, reka afata ubwato arahunga. Ageze hagati ubwato burahirimye, buhirimye mu mazi, igifi kiba kiramumize, kiramubaza kimukubita mu nda yacyo, gihita kimusubiza aho yaravuye, handi kuri ya nkengero aho yanga kujya. Kiragenda cyageze ku nkombe kiramuruka kirigendera, arakanguka kangutse agaruye ubwenge asanga yageze Ninive. Na Paul Kagame yashobora kwibwira ngo arimo arafunga insengero, arimo arabuza abantu kwiyegeranya ngo kugira ngo bitaba, niho handi aho ugasanga ahubwo niwe yihutishije bwa buhanuzi. Ikizaba kiba kizaba, kandi n'ubundi n'abahanuzi n'ubundi ntibabura gutanga umuti, bahanuye batanga n'umuti. Ubwo rero aho kugira ngo ufate umuti wo kujya guhimba ibyayo ngo reka mbafunge mbacecekeshe, ubwo umenye ko mu by'ukuri ntacyo uzageraho. Iki kiganiro cy'uyu munsi wa none kitwa ngo